uburyo bategura ifoto y'urwibutso. Ifoto y'urwibutso rero reka nkubwire yuko itegurwa mu buryo bugiye bitandukanye. Ikindi igategurwa bitewe n'uko wowe uyihereza agaciro. Hari abantu rero uzasanga bahereza ifoto y'urwibutso agaciro, akavuga ati iki gihe ndimo, uyu mwaka, ukwezi, iki cyumweru, ndagomba kuba nafata ifoto y'urwibutso. Uyu munsi rero turi kumwe n'umubyeyi rwose uzi agaciro gakomeye k'ifoto y'urwibutso. Uyu mubyeyi rero twatangiranye uyu mwana aje gufotoza uyu munsi wa none ari kumwe n'abana babiri, ariko noneho by'umwihariko uyu mwana wa kabiri twatangiranye umwana amutwite. Ariko muganga araduhamagara, umwana afite icyumweru haramuterura, haramutegura amuzana kuri studio. Reka nkubwire ngo nkanjye inshuti y'abana tantine w'abana gafotozi umva biba byankoze ku mutima mu buryo budasanzwe kubona umubyeyi nk'uyu afata umwana w'icyumweru akamuzana. Urabona mu gihe agifite icyumweru uburyo twakoze amafoto hagiye atandukanye, harimo iyi foto rwose yavugishije abantu, umwana w'uruhinja afite ifurusheti wanagaragiwe n'ibyo kurya bigiye bitandukanye, inyanya. Reka nkubwire ngo hari uburyo mutugana cyangwa se uburyo mubasha kuduhama akazi, cyangwa se hari ikintu umukiriya akora nawe nk'umuntu ufata amafoto kigatuma ugira creativity iri ku rundi rwego rwo hejuru. Iyi foto rero uyu mwana ari mu isafuriya rwose ni ifoto yavugishije abantu benshi, ni ifoto rero abantu benshi bateye comments zitandukanye, ariko kuyifata nta kindi ukibona uyu mwana w'icyumweru ugomba gutekereza ifoto nawe idasanzwe. Uyu munsi rero noneho yamuzanye afite amezi atatu, urabona uyu mwana afite amezi atatu noneho arabasha kukurebuka mufotora uramuryamisha kanga, ariko noneho urabona udufoto nabwo afite rwose bamutegura ari kumwe na mushiki we, uburyo bagiye bategura bahindura imyenda igiye itandukanye. Reka mbwire uyu mubyeyi ngo uri inkoramutima yacu, uri inkoramutima yacu kuko uburyo uteguramo ifoto y'urwibutso ni uburyo budasanzwe. Women TV rero natwe duhari ngo mwishime, duhari ngo munezerwe, duhari ngo murebe yuko ibyo mukora nubwo mutugana mukaduteza imbere mukaduha amafaranga ariko bibasha kudukora ku mutima. Burya nubona umuntu mutangiranye mu bukwe nk'uyu mubyeyi rwose twatangiranye bakiri kapo n'ubukwe butaraba, dutangirana mbere ho gatoya bakora ubukwe barabyara umwana wa mbere turi kumwe, umwana wa kabiri kugeza na n'uyu munsi rero agikorana na Women TV, akiri kumwe na Women TV. Reka nkubwire ngo uwo mubyeyi we n'abandi mugenda mutugana muri aba agaciro iteka. Namwe rero mwifuza kutugana ni karibu, ariko media we ni umubyeyi udasanzwe, ni inkoramutima rero ya Women TV. Uyu munsi rero inkoramutima yacu akaba hari icyo twamuteguriye kugira ngo natwe tumwereke yuko ibyo akora uburyo aba yitanze akavunika, akavuga ati wenda nubwo umutware wanjye ari mu kazi atabonetse ndabasha gufata abana mbazane. Urabona uburyo aba yabateguriye imyenda igiye itandukanye, urabona uburyo hari abana batuye ariko akabasha byose kubikora kandi akabikora neza. Akabasha rero kuvuga ati umwana wanjye azagire ifoto y'urwibutso y'ibihe bigiye bitandukanye. Inyuma rero yo kumutungura tumushimira tumubwira yuko tumukunda rwose, burya ikintu cy'agaciro mu gihe ubukunda. Iyi gato rero
tuyihaye umubyeyi cyangwa se twayiteguye kugira ngo tumwereke ko tumukunda, tumwereke ko igihe tumaranye n'icy'agaciro, tumwereke yuko uburyo agenda tugana bibasha kudukora ku mutima. Ntabwo ari uko ari we gusa, rero namwe mwese inkoramutima za Women TV, ubu noneho rwose twaje ngo twongere tubatekerezeho. Hari abo tujya dusura, hari abo tujya twoherereza impano bucece, hari abo mbese inkoramutima zacu namwe murizi aho muherereye hose. Rero media turagukunda, uri umubyeyi udasanzwe, umubyeyi w'intwaro, umubyeyi uzi gukurikirana ifoto y'urwibutso y'abana. Reka twumve akari ku mutima. Murakoze cyane, mbanje kubashimira cyane ariko muranungwe cyane. Ntago nari mbyiteguye nyine, ariko merci beaucoup, sinabona uburyo kimbashimira. Twabanye neza nyine nk'uko ubivuze, kuva mu bukwe k'umwana wa mbere akivuka, kuwa kabiri na nyuma yaho. Mbese mu by'ukuri sinzi, mba numva nta handi hantu najya, kandi nyine amafoto yanyu buri munsi aranezeza, aranshimisha. So rero mwarakoze cyane. Ikintu nabasabira, ndabasabira umugisha uturuka ku Mana, kugira ngo Imana ikomeze yagure ibikorwa byanyu, ikomeze yagure impano yanyu, muzagere kure, muzagere kuri byinshi birenze ibyo mugezeho, kandi inzozi zanyu ndabasabira kugira ngo zizagende nk'uko mubyifuza. Urakoze cyane. Ikintu navuga ku ifoto y'urwibutso, kubivuga byo sinabasha kubivuga nk'uko nyine mbyumva. Ifoto unkorera nyine iba ari ifoto y'urwibutso nk'uko ubivuga, kuko buri munsi iyo unkoreye ifoto abantu benshi bayiteraho komenti bakambaza, wawe mbega ifoto nziza, nyumva nanjye bikantera kuraje. N'umwana nakura niyo nazaba ntahari, urukumva wenda niyo naba ntakiriho, umwana akazajya abona ifoto azavuga ati burema ifoto ni nziza, mama wadukoreye ibintu byiza. Hari ukwereka umwana ifoto akiri mu nda, ukazamwereka yavutse, ukazamwereka ukuntu yagiye akura gahoro gahoro. Ni ukuri ifoto y'urwibutso yo ni ifoto irenze, niko nabivuga wenda mu mvugo yoroshye, irarenze. Ni ifoto nziza cyane. Watekereje ikintu cyiza cyo kudukorera amafoto y'urwibutso ku nzibutso z'abana bacu. Ni ukuri nibakura bazishimira ibi bintu. Rero warakoze cyane. Njya mbabwira rero ngo marangamutima, njya mbabwira ngo buri muntu wese aba afite icyo atekereza, aba afite n'ukuntu arimo yumva igikorwa cyabaye, cyangwa se aba afite amarangamutima, yaba afite ibyishimo bye. Urumva uburyo avuga ati ndabashimira, nyine uburyo yishimye iby'agaciro kuri twe. Reka mbabwire yuko rero duhari Women TV ngo tubategure ifoto y'urwibutso, duhari ngo mwishime, duhari munezerwe, duhari ngo tubabikire aya mateka y'abana. Namwe ubwanyu ejo n'ejo bundi umuntu abahinduka, abakura, abajya mu bikorwa bitandukanye, abajya mu mashuri, abajya mu buzima bugiye butandukanye, ariko burya ifite ifoto y'urwibutso igihe cyose biba hari byiza. Nta foto rero ntacyabaye, urabona uburyo wateguye amafoto y'uyu munsi n'uburyo budasanzwe, uburyo bambaye neza, uburyo basa neza, rwose byose biba byateguwe. Reka mbashimire rero mwese abadahwema kutugana, mbashimire mwese abadahwema gushimira ibyo dukora, mbashimire mwese aho muherereye hose. Mbabwira ngo namwe abifuza kutugana duherere hano muri iki kigo cy'abihaye Imana cya Lycée Notre Dame de Sitou, ni imbere rwose hafi ya Chapelle niho dukorera. Nawe wifuza kutugana, wifuza kuba watwandikira, wifuza kuba cyangwa wasura ibikorwa byacu, wasudusura kuri Instagram turahari Women TV, kuri Facebook, kuri Twitter, kuri YouTube hose turahari, wabasha gusura ibikorwa byacu cyangwa ukatugeraho. Bye bye, nawe utaha mu kiganiro ifoto y'urwibutso.